natwe nk'abanyarwanda kazi byari inyungu zacu birandeba nawe birakureba kwese hamwe biratureba ku nyungu z'igihugu cyacu yego nibyo koko abari n'abategarugori nimuze muri arenisi duharanire impinduka mu Rwanda Twongeye kubaramutsa nshuti muteza amatwi raditahuka ivugire Washington DC tukaba tubaye ikaze mu kiganiro cya kincamake ikiganiro kigiye kwibanda ku byavuye mu matora twari tumazemo iminsi ndi kumwe na Eustache Nyeringa akaba ari president wa komisiyo y'amatora mu Rwanda muraho murakomeye bwana Eustache Nyeringa yego turaho turakomeye ndaguzuhuza Serge we Komera cyane rwose binandeje kongungira kukuvugisha nk'uko mubizi tubamagaye turi ngo tubabaze nyine mututangarize uko amatora yagenze muri commission ariko nabanza nkagwa kanyu gasuhuza abateza amatwi raditahuka mbere yuko twakwinjira mu kiganiro cyacu kigufi tugiye kugirana ugize neza ngo hero ngusuhuza ndetse nawe mufatanyije nkabansuhuza cyane cyane abayoboke bari nise bafite amatsiko y'ibyo tumaze mu iminsi ukwezi kurenga aba nishimiye mu kanya ko ngiye kubibatangariza murakoze urakoze cyane Eustache Nyeringa tudatinze rero nagira ngo nk'uko musanzwe mubikora mugeza ku banyarwanda ku bayoboke iba byavuye mu matora ijambo ni ryanyu mbateze yombi murakoze Itangira ry'amatora ryabaye ku itariki ya 25 z'ukwacyenda 2023 atangirira mu turere ku itariki ya 30 z'ukwacyenda 2023 niho hatowe ubuyobozi bw'uturere aribwo Komite Nshingwabikorwa z'uturere mu ntara zifite uturere itariki ya 14 z'ukwa 10/2023 habaye amatora y'ubuyobozi bw'intara aribwo komite nshingwabikorwa z'intara uko ari 10 ku itariki ya 28 z'ukwa 10/2023 habaye amatora y'abahagarariye intara muri biro politiki y'igihugu Abahagarariye intara muri biro politike bamaze gutorwa ubwo biro politike yari yuzuye abagize biro politike na babakurikira abagize biro ya komite nshingwabikorwa y'igihugu abatoriye guhagarara intara abahuzabikorwa b'intara abashinze ihuriro kandi bakiririmo abashinzwe imirimo yihariye mu ihuriro inararibonye abatumiwe na biro ya komite nshingwabikorwa y'igihugu igihe bibaye ngombwa ariko nta burenganzira bwo gutora bafite amatora ya biro ya komite nshingwabikorwa y'igihugu yabaye ku itariki ya 18 ukwezi kwa 11/2023 nk'uko rero twabatangarije ku mugaragaro ubuyobozi bw'intara tuboneho uyu munsi kubatangariza ubuyobozi bukuru bw'Ihuriro Nyarwanda aribwo biro ya komite nshingwabikorwa y'igihugu abatowe kujya mu myanya ya biro ya komite nshingwabikorwa y'igihugu n'aba bakurikira umuhuzabikorwa mukuru Dr. Emmanuel Hakizimana umuhuzabikorwa mukuru wungirije wa mbere bwana Ali Abdul Karim umuhuzabikorwa mukuru wungirije wa kabiri bwana Cedric Ntware umuhuzabikorwa mukuru wungirije wa gatatu Madame Marie Rose Muguraguzi umunyamabanga mukuru akaba n'ushinzwe ubuvugizi Dr. Etienne Mutabazi umunyamabanga mukuru wungirije bwana Serge Ndayizeye komisiyo rero y'amatora irashimira abayoboke bose b'Ihuriro Nyarwanda bitabiriye iki gikorwa kandi iramenyesha abanyarwanda bose cyane cyane abari mu gihugu n'abandi banyarwanda aho babarizwa ku migabane yose y'isi ku matora mu Ihuriro Nyarwanda yabaye mu mucyo
mu bwisanzure mu bumwe no mu mahoro kandi nta muvundo. Komisiyo y'amatora yifurije imirimo myiza abayobozi bose batowe, twese hamwe tuzatsinda. Ubundi nkaba nashimira cyane cyane byimazeyo abantu bafashije komisiyo mu ntara, bakoze igikorwa kitoroshye, nkaba tubibashimira rwose kandi namwe muzabibashimire bayoboke kuko babafashije kwikorera umurimo utunganye. Bikorewe i Washington ku wa 19 ukwezi kwa 11/2023. Iyo usashinyira inka perezida wa komisiyo y'amatora. Urakoze cyane Eustache Nyeringa no muri komisiyo y'amatora nk'uko bivuze. Mu izina rero ryanjye bwite nk'umunyamahanga mukuru wungirije, ndagira ngo nanjye mbashimire bitewe n'iyo opportunity mbonye ko turimo kuganira. Ubwo ndizera ko n'ubuyobozi bukuru buzabashimira igikorwa cyiza mukoreye Ihuriro Nyarwanda. Munyemere rero dusoreza hanga kuri incamake, nagira ngo dutangariza abanyarwanda muri rusange abayoboke hirya no hino baherereye, tubabwira yuko akazi mushinzwe mugashoje nanone mutongera kutugaragariza uko amatora yagenze muri iyi minsi cyangwa iki gikorwa cy'amatora mwayoboraga mwagishoje. Murakoze cyane, reka mbifuriza ibihe byiza na ubutaha. Murakoze cyane, ugire ibihe byiza, tuzakomeza mu yindi minsi iri imbere.